isosi yongeye kumeneka mincishi mu buryo bukomeye nyuma y'uko ngo byari byitezwe neza ko ibiganiro hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byari biraza kugira ingaruka nziza kuri M23. Ubu noneho bihinduye isura mu buryo bukomeye. Umuryango mpuzamahanga ukomeje gukubitira ababaza uyu muruke M23 kuko ngo ukomeje gukora ibibi n'amabi atandukanye muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo buteye ubwoba. Bawihanangirije kugeza ku rwego rwa nyuma. Igihugu cy'u Rwanda nacyo gisa nk'aho bagihaye last warning yo ku rwego rwa nyuma. Turaje tubirebere hamwe mu nkuru zikomeje kuvugwa. Si ibyo gusa, baza kwerekeza aho muri Kanyabayonga. Monisiko niyo yiyatakiye abasirikare bo muri M23 bakubita mu byico abasirikare bageze 78 vuga neza ko bahisize ubuzima. Ni mu gihe igisirikare cya FDC nabo ngo bari mu birindiro bya Monisiko bya nyabyo nk'uko amakuru atugeraho abyemeza. Tuje tubageze operasiyo y'ingenzi kandi igezwe. Nanone kandi izasarambwa impamvu ngo zitakigamba kuba ngo zafasha kandi gace n'ibindi ngo nuko basizibiranyije mu buryo bukomeye bakaziheza umwuka ndetse ngo zikamba zarabuziyo zinyura kugira ngo zihunge mu buryo bukomeye ahantu gufata ibice bagenda bataragurika. Nibyo byabakozeho nk'uko amakuru y'ingenzi mu busesenguzi bwimbitse akomeje kugenda byemeza. Aho muri teritwari ya Rucuro abazarendo bamaze iminsi humvikana imirwano ikomeye bashoje ku barwanya umurwe M23 kugeza ngubu agace gatoya ka teritwari ya Rucuro uniko gatarimo abazarendo mu buryo umwe cyangwa ubundi. Aharumvikana kongera guhaguruka kuko abaturage b'Abanyekongo bamaze kumva neza ko ibyo M23 ngo yagiye igaragaramo bya robbing ngo babivumbuye mu buryo bukomeye ndetse ngo ubu ingabo za M23 zikaba zaratangiye gutakaza amaboko mu buryo bugaragara. Mu gihe aba bayoboye ku mirongo imbere ku rugamba nabo biri kuvugwa neza ko bahunze urugamba kuko ibintu byakomeje gukora kugeza ku rwego rwa nyuma. Imitego mitindi ishubukana nyirayo ibyo bateze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nibyo bisa nk'aho bibagarukiye mu buryo bukomeye. Ikintu cyiswe amabombe akomeje kubaturikiraho mu buryo bukomeye. Turaje tugaruke no muri teritwari ya Masizi akomeje kumvikana imiripoko karundura muri teritwari ya Rubero. Nuko byose bikubiye umutekano politiki na diplomasi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muze mwese nanone nshuti zacu mu bice muhereremo byose byo ku isi mukandi like ndetse na subscribe tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi tubaha ikasi. Nibyo koko gisosi yaguye mincishi mu buryo bukomeye. Abasirikare b'umurwa M23 ngo ubu barimo kurira ayo kwarika kuko ngo ibitero bigendanye n'ibidasanzwe bikomeje kubumvikanaho bibakozemo akazi umunsi ku munsi bikomeje gutuma bahomba abasirikare benshi ngo bifashishwa ku mirongo imbere ku rugamba. Yewe ngo Banyekongo ibyo byose bikomeje kugaragara koko nk'uko amakuru y'ingenzi abyemeza. Aho muri Sake haravugwa urupfu rwanutse mu buryo bukomeye bitenye abasirikare bageze kuri 78 bose hamwe muri mubambiro ndetse n'abaguye mu bice birimo byandumba aguye misire zisukiranaga isaha ku isaha. Ni mu gihe aho hantu bari bahabariye nibura ngo misire zigeze muri 30 ngo zikaba zateweyo mu buryo bukomeye. Aho hantu harumvikana imiriro ikomeye cyane ikomeje kubaripura bya nyabyo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande kuba M23 ngo irimo gutsindwa ku mirongo imbere ku rugamba ngo ni imitego bayiteze mu buryo bukomeye kugenda ifata uduce igiye itaragurika ikatugenzura irimo kudusahura umunsi ku munsi. Ibyo byose bikumvikana mu banga rikomeye. Ariko nanone ngo bari kuyiga mu banga kuburyo ngo ubu batangiye kuyikubita hababaza ndetse ngo batangiye kuyivana neza mu muzi. Ni mu gihe M23 ngo yarizeye neza ko ibiganiro by'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nibura ngo biraza gutanga umusaruro nabo bakabyungukiramo mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ariko icyatunguranye ngo no gusanga ingabo za Kongo zarabyegereje umutima cyane cyane iz'abazarendo n'igisirikare cy'Abarundi buryo ngo muri ibiganiro hagaragaye gukubitwa cyane kw'izi ngabo za M23 ubutaruhuka umunsi ku munsi. Yewe nko mu bikorwa byose bageragezaga kugenda bakora mu bigendanye no gufata agace runaka basangaga bafunze ukwasi mu buryo bukomeye. Yewe bagasubizwa inyuma batumva batanabo. Ubu uduce bivugwa neza ko twarangije kwigarurwa n'abasirikare b'abazarendo muri teritwari ya Rucuro
uduce tugeze muri 8 mu gihe nanone kandi ku rundi ruhande hoyongeraho utundi dutatu tukaba 13 kamwe bo muri Masisi ndetse hari n'utundi bivugwa neza ko dukomeje kuberamo imirwano ndetse n'izindi mirwano ziri pending ku buryo ngo ahantu muharaza guca uwambaye mu buryo umwe cyangwa ubundi ingabo z'abazorerendwa zirimo kureba nabi yewe ikintu kiswe ibikoresho nyuma yo kubaha ibikoresho batangiye kubikoresha akazi kabyo bigenewe hano mu rupfungo rwanutse mu buryo bukomeye zasarambwe si ibyo gusa nanone hano muri territoire ya Rubero rumvikana imirwano ikomeye nyuma yuko Peter Chirimwami agira uruzinduko aha hano akaganira na bamwe mu majenerali ingabo za M23 ngo ziri zifiteho agace kegeranye naha muri Kirumba ngo bakarasheho ndetse ngo n'urugamba ruracyakomeje nyuma y'amasaha abiri no humvikanye ibibombe bihitura aba M23 bongera kumvikana bari gutururuka abirukanga mu buryo bukomeye aho harimo kugaragara urusaku rw'imbunda nabwo itaramenyekana biteramenyekana ubwoko bwazo kuko ngo ihinda nabi yewe ikintu kiswe amabombe yiriko yarekura umufiririzo nanone kandi mu duce dutandukanye ingabo za M23 zagiye zikurwamo zikanahanirwa mu buryo bukomeye bikavuga neza ko zatakarije abasirikare benshi za rumangabo ndetse n'ahandi hakomeje kugaragara abasirikare benshi bagiye basiga ubuzima aho bita birenga rusekera ndetse n'ahandi no muri tongo byongeye kumvikana neza ko bakomeje gukorwamo akazi mu buryo budasanzwe si ibyo gusa isosiyo yakomeje kubagwamo incishi umunsi ku munsi dore ko n'uyu munsi vuga neza ko mu misozi yegeranye na Sake ariyo Ndumba ndetse na Mubambiro bateye amabombe ivumbi ragatumuka ni mu gihe imirwano isa nk'aho yahosheje mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'ingabo za M23 zo zigifite confidence ngo yo kuzakuraho ubutegetsi bw'Kinshasa yewe ko Ferguson Antoine Tshisekedi ngo nabwo ashoboye ndetse ngo nandwa ashobotse we nabo bayobora hano muri ubutaka bwa Congo nk'uko bakomeje kugenda babitangaza umunsi ku munsi ikiyongeyeho ngo barimo guhonye uburenganzira bwa muntu hano muri rurasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo yewe ingabo za M23 zo ngo nizoroshe nazo ngo zikomeje kugerageza gushinga uko inyuma zigahangana bikomeye cyane aho muri territoire ya Masisi aho bita mweso harumvikana ingabo za M23 ngo zakoze amakazi bikomeye cyane abazarendwa bakaboneka inkomere nyinshi nanone kandi muri Minova ingabo z'Abarundi zikomeje kwiyongera ku bwinshi haravugwa n'indi deployment y'abasirikare 342 bahakandagiye bavuye mu gihugu cy'u Burundi mu gihe harimo kumvikana n'abandi bari barahageze bageze ku 140 bavuye muri iki gihugu yewe bagashinga defense ikomeye cyane muri bice aba muri Minova Centre bakomeje kugenda bagaragaza ko yewe M23 tutapfa kubinjira na gucyo gusa haba kantu mu buryo umwe cyangwa ubundi ni mu gihe n'abazarendo ngo ku bwinshi bafatanya n'ingabo z'Abarundi ndetse ngo barimo kwiyumvanamo mu buryo umwe cyangwa ubundi nako hanavugwa indi nama ikomeye ishobora kumvikana neza neza mu ishamba rya Kibira ngo hakomeje kuberamo izindi operations zikomeye ni mu gihe hatangajwe n'abandi basirikare bageze ku 120 basize umuzima indege zikaza muri Surveillance zivuye mu gihugu cy'u Burundi zigasanga neza neza byarangiye mu gihe bavuga neza ko ibyo shyamba zituranye n'igihugu cy'u Rwanda ya Nyungwe mu bigendanye n'ibikorwa bivuga ko ingabo z'u Burundi zirimo kugaragaramo zirimo kwitegura urugamba rwo gushoza ku Rwanda niho ibintu byakomeje gukara kugeza ku rwego rwa nyuma mu nkuru zikomeje kugaragara muri iryo shyamba ryo rikomeje kuba akaso si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande haravugwa indi nkuru ikomeye hano muri ubutegetsi bw'u Burundi mu bigendanye n'uko ngo uwitwa General Neva ngo M23 ngo zatangiye kumwoga runono ndetse ngo zishobora kuba zimufite mu bipimo mu buryo umwe cyangwa ubundi bakwiye kwicunga neza nk'uko amakuru y'ingenzi atugera habyemeza akavuga neza ko ngo hari abasirikare bibanga bashobora kuba barinjiye muri uburasirazuba bw'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bari special yewe bakaba barinjiye no mu gihugu cy'u Burundi
kuko ngo Evariste Ndayishimiye yakomeje kubyegereza umutima nawe ngo biraje bimukoreho. Na makuru akomeye twongeye kwinjiramo kuri itariki ya 13 kwezi kwa 10/2024 akomeje kuvugwa hano mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Ingoma mashi za M23 zikomeje kubesha bikomeye cyane by'umukuru wa Goma ngo wafashwe n'ibindi. Turaza tugaruke kuri defense hambaye iri auto ndetse n'ibikoresho bidasanzwe biri muri uyu mujyi wa Goma ndetse n'ibyakorwa byahita bitungurana ku isi yose ku buryo ngo hano muri uyu rwo mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru hano muri Goma wafata nabo bya bivuze neza ko bibarangiriyeho mu buryo umwe cyangwa ubundi kuko umujinya Félix Antoine Tshisekedi afite byahita noneho biba nabi bagasandarizwaho ibibombe karabutaka. Ariko nanone by'ikibuga cy'indege nabyo byagiye bivugwa neza ko cyafashwe n'abarwanya umutwe M23. Ibyo byose ni ikintu cyiswe ibinyuma mu byiswe lobbying na propaganda bikomeje kumvikanishwa n'iki gisirikare cya M23 ku mirongo imbere ku rugamba. Raporo y'ingenzi turayifite, si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mwamenye neza ko nyuma ya rwa rugamba rwabereye ahitwa Kashunga ubabazarendo bahigaruriwe bya nyabyo barimo gukontrola akantu ko kandi imirwano iraza kwimukira muri mweso na nubi biturika byatangiye gusandarirwa ku barwanya umutwe M23. Operasiyo y'ingenzi uko byose byagenze turabifite neza nabyo turaje tubigarukeho. Ibikoresho bihambaye cyane byafatiweyo ndetse n'abasirikare bivugwa neza ko bafashwe bagera kuri 5 byose tubifite mu nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Peter Chirimwami yasesekaye Kirumba ibikorwa byose bya gisirikare yaraherekejwe na kumva ikarabutaka byumvikanye muri briefing umukutano yatumijeho yewe aha hantu ho agiye kubera urugamba rw'injyana muntu aba M23 ubashaka bahunga noneho ngo ikiswe deployment zahagaragaye ngo n'ukuntu bagiye kuza bazikoresha umunsi ku munsi mu bigendanye no gusandaza ibiturika hano kuri ibi birindiro bya M23 biherereyeho one muri teritwari ya Rubero berekeza nanone mu gace ka Kanyabayonga Kayina. Bakomeje kumvikana aba M23 benshi batangiye kuvugwa neza ko basize ubuzima ibyo bisasu byatewemo. Ku bigendanye ngo n'ubugome bivugwa neza ko bari bakoreye abaturage bigatuma igisirikare cya FARDC cy'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo kibahorera mu buryo umwe cyangwa ubundi bagaterwaho amabombe karabutaka. Ni mu gihe Surveillance nazo zigikomeje suko 25 yongeye kwikoza ibicumi barongera barirukanka ivumbi riratumuka. Si ibyo gusa turagaruka no muri Sake mu bice bitandukanye aho muri Bweramana Dumba ndetse na Mubambiro aho harumvikana ibitero bikomeye cyane byatangijwe ku gisirikare cya M23. Byose bikubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi twongeye kubatumira inshuti zacu z'akadasohoka aho muherereye hose mu bice bitandukanye ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse no hanze yarwo. Ubundi muze mukande like ndetse na subscribe tujye tubana mu nkuru sigezwe umunsi ku munsi tubahaye ikaze. Bwana Peter Chirimwami yatangiye ibikorwa byo kugenda asura ingabo ze ku mirongo imbere ku rugamba ahita anatumizaho umukutano wihutirwa cyane aho ni muri Kirumba yasesekaye abarwanyi ba FARDC ndetse n'abafatanya ku mirongo imbere ku rugamba baragaragara ku mukutano arimo kubaha briefing karabutaka. Ibyahavugiye hano ni uko ngo yakomeje kugenda abashimira mu bikorwa byose bya gisirikare bakomeje gufatanyamo yewe ibyo guhabya M23 n'ibindi anababwira neza ko bagomba gushinga uko inyuma bakarwana ku busugire bw'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. M23 na kuyitinya ngo ni ukuyikubita hababaza ndetse ku buryo ngo bazicuza impamvu baje muri ubutaka bw'urasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yewe bivugwa neza ko ku ruhande rumwe yavuganye mu banga rikomeye n'abandi ba generali bari bayoboye ku mirongo imbere ku rugamba bagira ibyo bavuganaho bigendanye n'urugamba. Mushobora kubona bimwe mu bikoresho bya gisirikare bigezweho byikoze ibicu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Aha harumvikana command post y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na serivisi zidasanzwe zongeye guhuzwa na tekinoloji idasanzwe ikomeje guhana bikomeye abarwanya umutwe M23 kuko ngo barimo kwataka amakuru yose y'ingenzi bayafite bakoresheje icyogajuru. Ibyo byose byabaye mu banga rikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri Kanyabayonga ndetse no muri Kayina mwakomeje kumva ibiturika byisandariza muri ibyo bice M23 igenzura. Ni mu gihe byavugwaga neza ko biri kuva mu birindiro bya Monisiko aho biherereye muri Kanyabayonga
ndetse ngo bimwe na bimwe bikava muri ineo za FDC aho bivugwa neza ko basa nkaho bazengurutswe kandi neza ingabo za FDC muzari zirimo kwihorera kubigendanye n'ibyumvikanye muri ibyo bice bamwe mu banyekongo ngo bafatwaga n'aba M23 ndetse bamwe ngo bakagenda babinjiza mu mirwano batabikeneye yewe hano bakagaragara mu mirimo y'amaboko irimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'ibindi ibyo byose byakomeje kumvikana mu bamwe batanze ubuhamya aho hantu ibyo bintu ngo byababaje bikomeye cyane FDC ngo ku buryo ngo kwihanganira aba M23 byari bigoranye cyane niyo mpamvu ngo babagerageje ibisasu byagejejwe muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo barebe neza nimba bikora bavuga neza ko aho hombi jobora kuba harapfiriye abarenga 111 abasirikare b'igisirikare cya M23 sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande kwerekeza igoma muri kivu y'amajyaruguru umurwa mukuru komeje kumvikana inkuru ziswe ibihuha mu bigendanye na lobbying bikomeje kumvikanamo ingoma mashiza M23 yewe harimo n'ibitangaza makuru ubona neza ko bikomeye ariko ubunyabwuga bwabo bukaba ari hafi ya nabwo kuko ngo ari ibinyoma gusa barimo gutangaza aha bavuga neza ko M23 ngo yarangije kwigarurira umujyi mukuru wa Goma ndetse n'ikibuga cy'indege ngo barimo kwagenzura 100%. Ese ukibaza uti ni gute bayigarurira uyu mujyi mukuru wa Goma yewe uburyo uri hejuru cyane n'uburyo ufite uburemere mu bigendanye hano muri politiki muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo isi yose nibimenye noneho ngo Félix Antoine Tshisekedi nawe yaba yakoze akantu mu banga rikomeye ngahantu hapfa umuntu bya nyabyo de bande yahita yigaragaza mu buryo bukomeye na M23 y'ubwayo nk'iyubonye iratinyamo mu buryo bukomeye unaha hantu muri sake niyo bivugwa neza ko ari birometero bigeze muri 18 kugira ngo kanagire mu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru aha muri Goma bivugwa neza ko habananiye mu buryo bukomeye birunze mu misozi kandi ngo nayo ikomeje kwataka umunsi ku munsi ubutitsa akumvikana ikintu kiswe amabombe yabarasheho y'abakoze amakazi mu buryo bukomeye ngo ni gute basimbutsa no muri sake yewe baba bakoresheje ikoranabuhanga rimeze rite aba M23 kubasingiza nta kintu badakora umunsi ku munsi byo bikomeje kumvikana mu propaganda zabo bavuga neza ko ngo umujyi mukuru wa Kivu y'amajyaruguru wose ngo wafashwe ngo kandi ngo ikibuga cy'indege ngo kirimo kugenzurwa 100% n'abasirikare ba M23 ibyo batazi nuko ngo abasore binarumikwa tekinoloji zidasanzwe biri muri uyu mujyi wa Goma byo birenze ubwenge mu buryo bukomeye antimiza yuruma y'ikurafuti itava kwigonderwa n'ibihugu byari byo byose yangije kugezwayo yewe abasirikare binarumikwa bivugwa neza ko bahora muri paturu y'urudaca abatasi badasanzwe nabo bahora banyata ba M23 ngo bagerageje kwinjirayo bamwe banigiraga bogoshi n'ibindi byo byose byakomeje kumvikana ko byagorana kugeza ku rwego rwa nyuma sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande urugamba rwakomeje kumvikana ku mirongo imbere ku rugamba rwerekeje muri sake mu misozi ya Ndumba mu bambiro ndetse na Bweramana humvikanye haturitswe ibiturika ndetse mu birindiro bya Bweramana bivugwa neza ko harwikiwe ibikoresho bya gisirikare ahantu bakavuga neza ko ingabo za M23 zituritse ku bwinshi ariko nanone ibitero bihambaye cyane bigiye kugenda bigaragara muri ibi bice cyane cyane muri imisozi yibanda hano muri Ndumba ndetse na Mubambiro ibyo bitero bakavuga neza ko byatangiye mu buryo bukomeye aho hose dukomeje gukurikirana akantu ku kandi kubigendanye n'ibikomeje kumvikanayo nanone kandi Sadeke yakomeje kubyegereza umutima mu buryo bukomeye yarakaye uburyo budasanzwe kuko ngo bakomeje kugenda beshinja amakosa birimo ubusambanyi n'ibindi bise mu bujura bikorwa n'aba M23 ariko bakabihimbira Sadeke mu buryo bumwe cyangwa ubundi ahantu barumvikana izindi bombaride n'ikintu kiswe urugamba karabutaka rushobora kumvikana ku ruhande rwa M23 yigaruriye ni mu gihe umwe mu bavugizi b'igisirikare cya Sadeke yagaragaye kuri razo sosiyo avuga neza ko M23 igomba kubitondera ibi byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batabibazanamo bikaba bibi cyane ngo n'abaturage barwanira yewe ngo byaba bibi bikarushaho
mu gihe ngo bakomeza kugerageza kubustinga umujinya wabo ku mirongo y'imbere ku rugamba nk'uko amakuru y'ingenzi atugeraho abyemeza. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ngo icyizere nacyo n'ibigendanye no gushyira mu ngiro ibyo bemeranyije mu myanzuro yabereye i Rwanda, kuko ngo igihugu cy'u Rwanda bucyazanye amana neza kugeza ku rwego rudasanzwe. Patrick Muyaya wavuga amagambo akomeye ku bigendanye n'ibyo